Ndambura ikiganza ngo umupolisi ambohore nsohoke, araza arambwira ngo sohoka wabuze inota rimwe. Ngeze hanze muri parikingi yo kumuhima, mpagarara ahandi mu mapave, nkajya nzenguruka mbwira Imana, Imana asohoke nawe yababaye tuze gutaha twese dufite ibibazo. Numva ari ibintu bikomeye. Mu minota nk'itanu mpagaze ndi kuzenguruka, mbona kubise cyacyo cyo kuri polisi, ansanga muri parikingi, aza yiruka arampobera arambwira ati sheri mbonye 18 ubonye angahe? Teme ijambo ry'Imana tubanze tuyisegura amashimwe. Hahaguruka umusore twari mu iteraniro Kicukiro, aza imbere afata mikoro aravuga ngo ishimwe nshaka gushima uyu munsi ni ku cyumweru, ejo bundi kuwa gatanu nyuma ya saa sita Imana yampaye provisoire maze gukora inshuro 38. Ngewe nari nkoze kangahe? Inshuro 38. Yavuze igihe yahereye ashaka provisoire, avuga uturere yakoreyemo, avuga stade yagiyemo, avuga amafaranga yatanze. Mbwira Imana aho nicaye nti Imana ndi umunebwe nta mwete ngira, umbabarire ejo ndasubira gusaba kode ya kangahe? Ya gatatu. Kuwa mbere nasubiye gusaba kode ya gatatu, bampa mu kwa gatanu, subirayo. Ngeze kuri mashini nkora ikizamini maze kumetiriza ku Muhima, ngeze kuri mashini ndakora mbona ibintu byose mbyumva, mbona ndabona 20, nkiritse ku manota gusoza ikizami hiyandika 11 ku nshuro ya gatatu. Uwo munsi nahuye n'ibibazo ntazibagirwa. Naraje ngeze mu rugo nahuye n'isanganya rikomeye. Madamu yarambwiye ngo se sheri uvuye mu kizami kandi ntiye watsinze, ntimbuze rimwe. Arambwira ati uri muzima, ariko nahuye n'ibibazo mwakagira Imana. Arambwira ngo nta kibazo ufite, ntacyo. Umuntu w'umugabo wagiye mu ishuri ukiga ukamara ukwezi wiga Ikinyarwanda, abapolisi bakubona buri munsi ku Muhima, uba kuri televiziyo, uba kuri YouTube, uba kuri radiyo, abapolisi bose barakuzi, uyo bakubona hariya wewe wumva nta soni ufite? Numva ibintu birakomeye. Kurya kw'abagabo ko kwihagararaho rero mba nihagazeho mba namukanze, ntabwo nta soni ugira, we ntiwatwara imodoka wazagiye nawe ukajya gushaka provisoire. Ahita ambwira ngo wansabiye kode, umva gashya. Ndagiye nasaba kode ebyiri, nsaba iyanjye niye ku munsi umwe. Ndaza muha kode bamuhaye, ahita ambwira ngo nsabira mwarimu ibibazo mujya mwiga, bamwohereza soft kuri telefone, akarara asoma umunsi w'ikizami. Twembi turashorerana, nimwumve bitangaza. Twagiye ku Muhima kuri polisi, bamwicaza mu ruhande rwe banyicaza mu rwanjye. Ngeze imbere ya mashini ndasenga, dore amasengesho nasenze. Nabwiye Imana nti Imana iyi ni inshuro yanjye ya kane, inshuro nageze hano urazizi, nazanye n'umugore, niba unkunda undinde uyu mugore, umundinde. Numvaga natsinda ngatsindwa ntaraza kumukira. Nakoze ibibazo nkajya ndunguruka aho yicaye nkabona ari concentre kuri mashini, ndakora. Ngeze ku kibazo cya 18 ndabyibuka biri muri memwari yanjye, ndambika suri hasi senga isengesho riri mu buginga, mbwira Imana nti Imana niba unkunda nawe atsindwe rimwe, atsindwe rimwe, menye ko ibintu nta mikino igiye bibamo. Yo fata suri nkirika ku cya 18 ngera ku cya 19, ndavuga nti Imana unkura ahantu hankuye. Nkiritse ku manota gusoza hiyandika amanota 11. Numva icyuya mu mugongo, numva icyuya mu birenge, ndavuga nti ndanyura mwakagira Imana mwe. Ndambura ikiganza ngo umupolisi ambohore nsohoke, araza arambwira ngo sohoka wabuze inota rimwe. Ngeze hanze muri parikingi yo kumuhima, mpagarara ahandi mu mapave, nkajya nzenguruka mbwira Imana, Imana asohoke nawe yababaye tuze gutaha twese dufite ibibazo. Numva ari ibintu bikomeye. Mu minota nk'itanu mpagaze ndi kuzenguruka, mbona kubise cyacyo cyo kuri polisi, ansanga muri parikingi, aza yiruka arampobera arambwira ati sheri mbonye 18 ubonye angahe? 18. Ibicaniro ntabwo byari. Twaratashye, urumva ukuntu uratashye. Tugeze mu rugo arambwira ati urumva umeze ute? Ntimeze neza. Ati rero surandihira njye kwiga imodoka. Nuwe ko watsinze uzabura kujya kwiga imodoka. Ndamurihira aragenda ajya kwiga imodoka. Amaze icyumweru ari kwiga, ijwi riransura rirambwira ati ariko umugore wawe ni umushoferi azajya gutwara, ubwo nta soni ufite? Subira gusaba kode bwa kangahe? Bwa gatanu. Ngenda ntamubwiye umunsi w'ikizami ndagenda. Hari ikintu cyantangaje nabonye experience muri provisoire. Umunsi wa mbere njya gukora provisoire nabisize kuri stati, mbwira abantu ni munsengere ngiye gukora provisoire. Ariko ku nshuro ya gatanu n'umugore tubana Ntiyamenye iyo nagiye. Burya iyo ukivuga sha uba utari wabona, biri gutangaza utari wabona. Naragiye ku nshuro yanjye ya gatanu, njya mu kizami 2:30 nari ntangiye gukora inshuro yanjye ya gatanu. Gasubiremo. Akahe musho? Nta muntu mbere wagiye urapositinga babwira. Akantu kose kambagaho narapositingaga, ariko bimaze kuramba ntawe nabwiye, nagiye nacecetse. Mve nawe, hari ibicaniro twisenyera, hari n'ibyo dusenya ari twebwe. Ku nshuro ya gatanu ndagenda njya kuri mashini mu gitondo 2:30 ku Muhima, nkora ikizami, nkubise gusoza ikizami ku nshuro ya gatanu hiyandika amanota 18. Turi ku imbaraga yitwa umwete, yitwa umuhati, yitwa kudacika intege. Ibintu Imana yavuganye natwe izabisohoza kubera ko itabeshya. Nimuvuge ngo amen cyane, haleluya. Nimwumve rero igitangaza. Naragiye ngeze mu rugo, madamu ari kwiga, nanjye niyumvamo kujya kwiga imodoka. Ndagenda njya kwiga imodoka. Nimuvuge ngo amen, haleluya. Ndagenda njya kwiga imodoka, ariko Imana ni nziza, haleluya. Munyikirize haleluya. Hari ibintu Imana igomba kuduha tukiri ino, kuko turabikeneye. Najyanye na madamu muri anniversaire mu mudugudu kwa Rujugiro rwuririya, ari nijoro dutashye tubura imodoka, mbategera moto we n'umwana, bajya kuri moto bombi, moto itobokera ipine hano kwa Mutwe mu mabuye, bari kumanuka, bari bapfuye. Gutegera abo bantu moto nanjye na moto murabona ko bidakwiye. Naragiye njya gukora ikizami ku itariki 30 z'ukwa cyenda. Musho mvuye kureba perimi ndayifite ngiyi. Iyi perimi iyi mvuye kuyifata mu kanya kashize, mvuye kuyizana kuri polisi Rweza amenyo ngiyi. Narayikoreye ku itariki 30, hasigaye icyumweru kimwe. Umushumba niba byibukana musanze muri biro ari kumwe n'umutware we, ndavuga nti munsengere, nibyo nashakaga, dore ngiyi muzana amavuta ngiyi rwose. Narabona vuba, nta ibi by'iperimi n'imodoka rwose ntimwitege ko ari kera, ni vuba. Nibahaguruke tuyisengere, babanze bahaguruke ngo muhaguruke nyine, kandi nzajya mbatwara pe. Iya gatatu twaravuze ngo ni ukwemerwa n'Imana ndetse n'abantu. Kane twaravuze ngo ni imyanzuro, ibyemezo ufatira ubuzima bwawe. Gatanu twaravuze ngo ni ukumenya igihe cyawe. Unyemerere nyaruka, niruke, nihute dusenge. Nshaka kuvuga imbaraga eshanu zagufasha kurinda, kugira gute? Kurinda igicaniro cyawe. Twavuze ngo kugisana ni kimwe, gusenya ibyubatswe ni kimwe, ariko kurinda igicaniro wubatse, kurinda igicaniro wasannye, hari imbaraga ugomba gukoresha kugira ngo kitangirika. Murifuza kuzumva? Imbaraga ya mbere irinda igicaniro cyawe wasannye, irinda igicaniro cyawe wubatse, ni imbaraga yitwa Umwuka Wera. Iki? Umwuka Wera niyo mbaraga izagufasha kurinda igicaniro cyawe. Yaba mwe muri hano, yaba bankurikiye bari kure, igihe cyose utari wahabwa imbaraga yitwa Umwuka Wera, igicaniro cyawe kugira ngo kizakomere bizagorana. Ibyakozwe n'intumwa arimo 8 haravuga ngo icyakora muzahabwa Umwuka Wera, imbaraga irinda igicaniro wasannye, ni imbaraga yitwa Umwuka Wera. Umwuka Wera ni uzakubesha i Kigali ntusambane hatuye abasambanyi. Umwuka Wera ni uzakubesha i Kigali ntiwibe kandi ibyo kwibuhura nabyo. Umwuka Wera ni uzakubesha i Kigali nturaguze kandi abandi baraguza. Urasabwa gutunga imbaraga yitwa iki? Umwuka Wera. Uyu Mwuka Wera agira imbuto. Iyo umuntu yamaze kumwakira ahabwa imbuto za Mwuka Wera. Ni 9, sinza kuzivuga. Harimo urukundo, harimo kwihangana, harimo ibyishimo, harimo kugira neza. Umuntu wakiriye Umwuka Wera, nimuvuge ngo amen, yera imbuto z'Umwuka Wera. Wa musomyi wacu wari hafi, kanzi nyuramo nirukanka. Umuntu wakiriye imbaraga yitwa Umwuka Wera, Yera imbuto z'Umwuka Wera. Ninde urasomera Abagalatiya 5:22 kugera 23? Abagalatiya, urwandiko rw'Abagalatiya ibice 5, umurongo wa 22 n'uwa 23. Imbaraga ya mbere ni Umwuka Wera. Umwuka Wera yera imbuto ni nyinshi, ariko uyu mwanditsi yavuze 9. Ninde wasomye? Ariko rero imbuto z'Umwuka, iya mbere ni urukundo, 2, 3, ni amahoro, 4, ni ukwihangana, 5, no kugira neza, 6, n'ingeso nziza, 7, no gukiranuka, 8, no kugwa neza, 9, no kwirinda. Rekeraho. Umwuka Wera yera iki? Uburo dufite abantu bari hano batagira iyo mbuto ya mbere yitwa urukundo. Arya umufuka w'umuceri wenyine. Ku cyumweru akaza hano ati bene da, ati Imana yarangaburiye, ati dutere haleluya. Ujye uzitera wenyine wagisambo we, urya wenyine. Umuntu ufite Umwuka Wera, iyo mikrofone uyigumane. Umuntu ufite Umwuka Wera yera imbuto z'iki? Z'Umwuka Wera. Imbuto z'Umwuka Wera ni 9. Iya mbere ni iyihe? Ni iki? Urukundo. Ko mutavuga ni iki? Urukundo. Nubwo umuntu mwicaranye mwamutaziranye mutazanye, mumpindukire umubwire ngo urankunda, hasoni koko. Urukundo rudatanga, urukundo rutera imbuto yo gutanga, ni urukundo rurwaye. Yavuze ngo iya kabiri ni iyihe mwene da? Ibyishimo n'amahoro. Oya, ni ibyishimo, ntabwo ari ibyishimo n'amahoro. Ibyishimo ni ukwabya, amahoro ni ukwayo. Imbuto ya kabiri ni ibyishimo. Ubu dufite abantu b'abarakare batishima no mu nzu y'Imana, ukabona bararakaye, munkurikire, ukabona nta byishimo bagira no mu rusengero, ukabona nta byishimo mu rugo, ugasanga nta byishimo. Tugira umupasiteri wacu muri ADEPR, naramubonye yaje kwigisha hano, simbimuvugira, yigeze gutanga ubuhamya, aravuga ngo kubera agahinda n'ibibazo yakuriyemo ngo ntajya yishima, ngo ajya aseka yabyibagiwe, ngo aseka gusa iyo yabyibagiwe nibwo aseka. Ariko umuntu wuzuye Umwuka Wera agira imbuto ya kabiri yitwa iki? Ibyishimo. Yishima yahembwe, yishima atarahembwa, yishima agenda na moto, yishima agenda n'imodoka, yishima ataha muri etaje, yishima ataha mu cyahafi, yishima ataha. Ibyishimo. Haleluya. Mu mpuguro Pawulo yahaye Abatesalonike muri rwa rwandiko twasomye ku murongo wa 16, yaravuze ngo mwishime iteka. Ni kondisiyo. Kwishima ni itegeko. Aho wishima bakuguriye igitenge, wishima baguhaye inkoko, wishima bagusongoreje inzara, tu ishima. Abana batsinze buri indege babonye visa, ibyishimo byacu ntibishingiye kuri ibyo, bishingiye ko twuzuye Umwuka. Turamura ibiganza. Haleluya. 3, amahoro. Ni iki? Amahoro. Ni amahoro. Ubu abantu babuze amahoro, babuze amahoro bagenda muri V8, ndabazi. Babuze amahoro batuye muri etaje, ndabazi. Babuze amahoro bahembwa 500,000, ndabazi. Ariko abantu bakiri Umwuka Wera, muri ibyo yaravuze ngo kuri ubu nyagira amahoro mu mutima, nyahawe na Yesu Umukiza. Yaravuze ngo temba nk'uruzi, ab'isi ntibayazi. Haleluya. Amahoro ni imbuto ya 3 itangwa n'Umwuka Wera. Kandi niba hari ibintu bihenda ku isi, ni amahoro, umutekano. Amahoro arahenda ku isi, amahoro, umutekano. Ariko abanyamwuka dufite umutekano, tujya dusinzira i Kigali nta nzu tugira, ariko dufite amahoro mwakagira Imana. Amahoro dufite abanyamwuka, dufite amahoro sha. Ntiyiziye na moto ariko nuzuye amahoro n'umugore wanjye, dufite amahoro. Ariko abanyamwuka dufite amahoro. Iyo ugize umugisha ufite umugore w'umunyamwuka nawe uri umunyamwuka, mwibera mu munyenga w'umwuka gusa, ntimumenya ngo bwije bwakeye. Umwuka Wera atanga amahoro. 4, kwihangana. Kwihangana. Yakobo yandika 1:12 yaravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira nimugerageza. Wa mugore we ugomba kwihanganira umugabo wawe. Uriya mugabo nta wundi muntu ari kumushobora. Ugabo ureba kuriya yari uwawe, wa mugabo we, uriya mugore wawe nta wundi mugabo ari kumushobora. Ahaha, mwihanganire. Kwihangana kugira gute? Kwihangana. Nari mu giterane cy'abashakanye Kacyiru, mvuga ibintu 10 bikuza urugo rw'abashakanye rukamara imyaka myinshi rwishimye. Mvugamo ikintu cya mbere Cyitwa mwaramutse ku bararanye. Umugore n'umugabo iyo bararanye, ijambo rya mbere mu gitondo ni ijambo ribwira uwo mwararanye ngo mwaramutse mute. Ufite abantu babyuka nk'amatungo. Karara ari umuntu bugacya, ntumubwire ngo waramutse ute. Ndavuga ngo icya kabiri gikuza urugo rw'abashakanye ni amagambo meza babwira niyo basohotse mu rugo. Mugisohoka mugiye, hindukira umugabo cyangwa umugore wawe mubwire uti sheri wambaye neza. Iryo ni ijambo rya kabiri rikora. Ijambo rya gatatu ni ijambo ryitwa merci. Maze kurya, dufite abagabo barya nk'amatungo, ugahaguruka ku meza udashimiye umuntu watetse merci. Vuga ijambo rya kane ryitwa guhana gift, guha impano uwo mwashakanye. Dufite abantu baherutse impano muri dote. Ibitangaza biragwira mwakagira imana. Imbere yanjye hari hicaye umugore n'umugabo. Umugore biramwanga, menya byaramukoze ku mutima, ashaka nko guturika, ahita ahindukira umugabo. Bari bicazanye abagore n'umugabo, zari couple zicaranye. Umugore ahindukira umugabo ahita amubwira ati sheri ni wowe babwiye cyane kabisa. Kwihangana biramwanga, aravuga ati icyo kintu ni wowe babwiye. Vuga icya karindwi, umugore aramubwira ati nicyo ni wowe. Vuga icya munani, umugore arahaguruka mu iteraniro aravuga ati bivuge bivuge. Narangije kuvuga bahita baka mwarimu w'itorero nimero yanjye. Ngeze mu rugo mbona 0830 irampamagaye. Umugabo aravuga ati dutuye Kicukiro nyuma y'akarere mu Kagarama, watwigishije mu giterane cy'abashakanye bya bintu 10 wavuze uzaze kubitubwira mu rugo iwacu. Niko ntajya nigisha mu ngo, ati utaje ubivuge waba wahemutse cyane. Uzaboneka ryari ahubwo? Numva yafizeho imbaraga. Nzaza ku wa mbere utaha, ku cyumweru gikurikiye saa 10 za nimugoroba muri nimero irampamagaye ya wa muntu ati ejo umushoferi azaze kugufata ryari? Numva rwa rugo ntirunoroshye. Ejo saa 7 azaba ngezeho, wambutse Maison de Jeunes uza mu cyaha hafi niho ntuye ku muhanda w'amabuye. Saa 7 zibura 5 agiye kubona muri nimero irampamagaye, ndayitaba. Ati ni umuntu wohereje kuza kukureba, ngeze ku kiraro ntomoka gatoya, ukizamuka gatoya urasanga mpagaze ku muhanda urahita umbona. Nasohotse mu rugo ngiye kubona muri imbere yanjye haturutse imodoka intera amatara, nzamura ikiganza irahagarara. Mpita mvuga nti ni ibiki navuze bitumye iyi modoka riza kundeba, ubu nzagaruka koko. Naragiye ngezeyo bakingura urupangu ngira ngo ni telekomande bakoresheje, ko nagiye kubona mbona urugi rurijyanye. Ninjiye muri ya nzu muri salo, ngezemo nsangamo intebe zikoze mu buryo bwa fime. Ngiye kwicara manza gukora ngo numve ko gikomeye.